ute nawe arahanga yinjiye mu nzu abanza amenye umufatani mu ntoki filimi iraha ndabizi uweje imitwe yanyu yashe mbega filimi iri mu bwenge we mbega filimi irenze mwari mwabasa erega ntago ndi mugenzi wanyu. Few years of our marriage he was actually sasa umugore angaratanga amakuru umugabo wanjye yari mbere ko dutandukana buriya imyaka mike mbere aho twashakaniye yari umwana mwiza nkunda yari afite ibirovu afite keya urumva romantic yari romantique mu rukundo rwose yari danger one day yari très dangereuse c'est le français ega nayo ndayizi français ariko igitangaje amaze guca imyaka 12 y'umubano mwiza everything changed yaje guhinduka came obsessed with yaje kuba ameze nkaho ari umuntu ubona afite ikintu yihambira cyane cy'akazi akunda akazi birenze gukunda urugo rwe yaje kuba obsessed gute mariage ibamo cyane gusanga umuntu yarihebeye akazi out of the house out of his life oya ariko yageze amera nkaho noneho atakiri uwo muri iyi nzu tutabana ameze nkaho ubuzima bwe bwavuyemo atakiri yahoze ari we mbere hose ameze nk'umuntu ufite ikintu cyamuhinduye tangira kunsunika kure ye n'umwana wacu mushyira kure yacu. You said you were scared of him. None ko hambwiye ngo agezeho nkajya umutinyiraga iki mbwira. He started acting strange. Yatangiye kugira imyitwarire idasanzwe. I'm in the backyard gardening. Akajya asohoka akajya hanze mu nzu yacu ari inyuma mu mbuga agahanga amaso umuna mu murima ze ngafite kinebamo cyane agahamara amasaha menshi akava yarira amaso yose yatukuye nazi yabaye iki nkajya wenda ashobora kujya hanze agafatwa n'umuzimu wa nyina. Ngiye byari byaranshobeye. He'd throw away a pair of shoes if yasohoka akajya mu nzu kanaga inkweto hakurya kanaga amasengeri hakuna akiyambura ubona ameze nk'afite ikibazo kimuri mu mutwe nazi n'iki avuye hanze y'inzu. All covered in dirt and surrounded by these huge bags of fertilizer and none nyuma yahaza kuza yikorera ibikapu byinshi bino bashyiramo amafumbire mvaruganda n'amafumbire mborera urumva aza byikoreye araza bitari inyuma binagayo inyuma y'inzu avuga ngo agiye ngo kwahinga indabyo uyabyumva nta mu agent wikorera ibintu by'amafumbire byanga byakundi ifumbire yagiye gufumbiza ngo murayumva yari mu gikapu bimwe bashyiramo ngo arabyuma yitonze and he just tore it all up and planted a flower bed. Ne byatinze yaba ahateye akarima k'igikoni anahatera n'indabyo ngo zo gukesha ngo pasiparamo y'inyuma y'urugo urumva Back wants to talk to him. ariko ngiye kumubasa cyangwa guhinga aho ngaho atuma kongera amfasha ngo tuhahinge avuga ko ari buhinge wenyine ngo nyango bindeba Said not to come near the garden. ndetse ngo songere ngo kujya hafi y'umurima w'urugo rwe ngo ntagashaka ko negera umurima we ngi biranshobera umugabo atangira guhinduka biranyobera mana ariko mana narababaraga uzukajya hanze akaza arimo kurira nazi n'ikirimo kimuriza homura rwose Take a break. bibaho cyane Was an explanation. ntibyatinze nyuma yawe twaze gutandukana ngiye duhana divorce ariko arankunda It was sometimes things happen that are just out of your control. hari igihe rwose kenshi ibintu bibaho ugasanga bibaye birenze ubushobozi bwawe nk'umuntu